kubyara umwana ukamutestinga ukamureba ukavuga itani itabayeho uyu mwana azaba umwana abana banje natumwe bazako narakigishije ko nani cyo kazi kumureba ko kagumye bushoga nkahungisha ino karanga gahendeze uwo nguwo n'umwana twakuranye cyakuri aho gikura vuba vuba kiranywa kirikunda n'icyana nkunda cyane gitinya kumbwira ko gikora ibintu by'abagabo ndabashimye abana bo hanze bakoze groupe bagatwerera barimo ka Yesu uwo n'umukobwa wa gihanuka yakoze byiza cyane aho kana kabarukuraho nyamuneka abana b'abakobwa gukora ibintu by'abagabo ndagushimye kabaruko wowe na ka Isimani zabamira umugisha tata mwibare ndagushimye Scovia uwo mugore ni muramu wanjye ngo mureba naje nasabye uwo mugore ndaza nsanga ariwe mabukwe na Robin uyu nguyu namusaza babo basaza babo bavuye munsi njya umwe sinzi niba kina ariho ari kundi yarapfuye muramuzi nkamutinya ngiye kurongora hari bwo twahuriye mu gatari ka bugabo twarakubitanye ndatengurwa ndavuga mana nange uyu muntu ndatetema ariko hagiye guca ibisi bamaze kubikinjya amenya ngo ni muramu wanjye Iyo gutetema nago nonge Scovi wibare shiti yanjye uwo yampaye inyana nziza yanga kundusha mereza inyana kayenje nayitaga Matina iyo nkana yise Matina irabyara irabyara yagiye kuri ritaka wibare shiti yanjye kumereza inka wibare kunkunda wibare kunda umukobwa wibare kunda umugore wanjye ukaba nyina kandi ukaba mukuru we wibare Robin ndagbashimye tata wanjye mwibare wowe wini muramukazi wawe uwo nguwo niwe naje kurambagiza musanga aho ndamureba murebye umukobwa naramurora ariko ndavuga na ko biri kose ndapfa kumutwara ubwo ngubwo narabeshyaga abo bana bo hanze ndabashimye batwerereye muhungu wanjye rwa mwojo batwerereye ka Yesu barimo umwana wa Sebahenda Kabubu barimo mudidi bibare cyane Imana ibagirire neza iyo kuntu bagiye bazagaruka amahoro kandi sene bakoze zibagira akamaro mu izina rya Yesu ndabashimye uyu ari mubyara wanjye rwa mashaka nago yaje anyohereje abana yemwe mureke ndekera aho ngaho nshimye abo bantu Imana handi bagire neza mwibare kubana nanjye mwibare ubu nipimyemo tindigamba nshuti yanjye nago mushimye yemwe nshimye tindigamba nshimye karara nshimye karamaga wowe nanze kugushima wowe nanjye ibyo wankoreye nzabigukorera uri inshuti yanjye cyane y'amagara banshazeho bakagusharaho twava amaraso amwe ndabashimye ababyeyi bamaye abana bambariye abana bamaye abana bakambarira umwana mugenzi wabo Imana ibagirire neza ibahembe Yesu abagirire neza ndabashimye mwese mwibare kunjya mu bitugu nakoze ubukwe nenda kwipima ngo ndebe ariko ndaroye mwibare kumereza inka tata nayo narakonje mwibare kumereza inka umuhungu wanjye nkunda vaye nkuhereza inka ndaguhereza imwe ariko nkuhaye inka yishigije ayayayaya narindeze Imana iguhereze umugisha uyu namuhaye kapito ya miliyoni ebyiri aragerageza buyonge kureba ndeba bamamagara inka asanga yananzeyo bamamagara inka asanga yananzeyo ahubwo akora iseni ziruti zanjye mwibare inshuti zanjye mwibare kumekera ndabashimye cyane munshimire musumba uwo ni umubyeyi wanjye wo mu mwuka iby'abana ibyo bakoze ukuntu bashakanye byasanze imitima yose yaranyuzwe yarakundanye mw'abantu nari naranamuhaye inka ari inshuti yanjye mushime muti yanezewe kandi mwibare kumekera Imana ibamere umugisha ndabashimye yemwe nimba mutashye Imana ibagende imbere Yesu abagende imbere abarinda inkongi na buri kimwe cyose ndabashimye